Nizeye ko umeze neza cyane. Aya ni amahitamo meza ukoze kudasimbuka ino video. Ese nawe ujya wibaza ati Pele na Maradona, ese bano bagabo bari bameze gute? Bano bagabo bari bafite ibigwi bimeze gute? Ese ninde watsinze ibitego byinshi? Ese ninde watwaye ibikombe by'isi byinshi? Ese ujya wibaza ese ari Pele na Maradona, ninde mwiza hagati ya Pele na Maradona? Igisubizo rero cyaje cyazanywe nande? Na Alexis Sanda Football. Please reba ino video yose uyirangize, byose tugiye kubirebera hamwe. Ese Pele ni iki? Pele yatsinze ibitego bingahe? Ese yatwaye ibikombe by'isi bingahe? Ese Maradona yatwaye ibikombe by'isi bingahe? Ese yatsinze ibitego bingahe? Byose tugiye kubirebera muri ino video. Udakora ikosa ryo gusimbuka ino video. Reka dutangire. Turahera ku munyabigwi Pele. Pele mwamumenye cyane mu ikipe ya Brazil n'ikipe ya Santos. Pele ni Umunyabrazil wavutse mu mwaka w'1940, kandi yavukiye mu buzima butari bworoshye, ariko impano ye yo gukina umupira w'amaguru yatangiye akiri umwana mutoya, afite imyaka 17 gusa. Pele yafashije ikipe ya Brazil gutwara igikombe cy'isi cy'1958. Yaje kuba umukinnyi mutoya wegukanye igikombe cy'isi kugeza n'ubu ngubu. Kandi Pele yakoze agahigo katarakorwa n'undi mukinnyi ko gutwara ibikombe bitatu by'isi, nta wundi mukinnyi urabikora mu mateka. Pele yegukanye igikombe cy'1958, arabyongera 1962, 1970. Pele yongera kwegukana ikindi gikombe cy'isi. Ehe, noneho ese uri kwibaza ati Pele yatsinze ibitego bingahe? Pele yatsinze ibitego 757 muri official games, ubwo ni imikino ibarwa ku rwego mpuzamahanga. Ariko ibitego byose yatsinze muri career ye bingana n'ibitego 1281. Ariko se imikino yakinnye ni iyihe, ni ingahe? Pele yakinnye imikino 1363. Ese Pele yatsindiye ibitego bingana iki ikipe y'igihugu ya Brazil? Yatsindiye ikipe ya Brazil ibitego 77. Mu mikino se ingahe? Mu mikino 92. Bamwita Pele, niwe turi guhanganisha n'uwo bise Maradona. Reka dukomeze na Maradona, twumve we noneho imibare. Wowe wibuke ukora subscribe niba utarayikora. Reka tujye kuri Maradona, tuvuge Maradona. Reka tugane kuri Maradona. Maradona yavukiye muri Argentine mu mwaka w'1960. Yakuriye mu muryango utari ufite ibintu byinshi, ariko wari wifashije. Ariko impano ye yamugejeje kure, kuko mu gikombe cy'isi cy'1986 Maradona yayoboye ikipe ya Argentine igera ku gikombe cy'isi. Muri uyu mwaka nibwo yakoze bimwe mu bikorwa bitazibagirana mu mateka ya football. Ese uri kwibaza ati se Maradona we yatsinze ibitego bingahe, mu mikino ingahe? Kuko Pele we twabyumvishe, reka turebere hamwe Maradona ibitego yatsinze. Maradona yatsinze ibitego 345 muri official games, ubwo ni imikino mpuzamahanga. Ikipe y'igihugu yayitsindiye ibitego se bingahe? Yayitsindiye ibitego 34. Mu mikino se ingahe? Mu mikino 91. Bamwita Maradona. Maradona wumvisha ibye ibitego yatsinze, ariko Maradona yari afite ubuhanga bwo kuyobora umukino, agatanga akayobora umukino, nicyo kintu yarushije abandi. Maradona yatsinze ibitego 345. Barushaga uwo bise Pele, kuko Pele we yari umuntu ugira amacenga menshi, azi gutsinda ibitego byinshi, kuko ugereranyije Pele na Maradona, urumva yuko harimo itandukaniro rikomeye cyane mu gutsinda ibitego. Ese itandukaniro hagati ya Pele na Maradona ni irihe rikomeye cyane? Twagiye kuri Pele. Pele yari umukinnyi watsindaga cyane, ufite amateka akomeye mu gikombe cy'isi, kuko yatwaye ibikombe by'isi bitatu. Ese Maradona? Maradona we yari umukinnyi w'umukino, aba ari umuyobozi wo guhindura umukino igihe byayoberanye. Noneho kora subscribe dukomeze. Noneho uruhare rwabo muri football y'isi ni uruhe? Bombi bafite impano zitandukanye, ariko bagejeje ku bintu bikomeye umupira w'amaguru. Bahinduye football, bayigira siporo ikundwa n'abantu b'amamiliyari ku isi. Ese wowe ko wumvishe Maradona na Pele, ese ninde ubonye urenze undi? Mbwira muri comment. Nimba utarakora subscribe, yikore tujye tubana, kandi ufungure n'inzogera, igihe nzahashyiraho videwo ujye uhita uyibona. Yari Alex Sanda Football. See you next time.